Mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere tariki 5 z'ukwezi kwa 2020 nibwo imodoka yari sanswe ipakira imizigo yo mu bwoko bwa Dina yari ifite plaque RAB 775C yaje gufatwa n'inkongi igeze mu gasantere Kanyabugogo mu murenge wa Kimisagara maze irashya irakongoka kandi w'umushoferi rutwaye imodoka wanze ko amashusho yashyirwa hagaragara ndetse n'amazina yakayagira ubwiru yadutangarije ko ababajwe cyane bikomeye nuko iyi modoka hahiriyemo amafaranga asaga 600,000 y'u Rwanda ngo dore ko yaravuye kudepoza umuzigo kuri Provia Nyabugogo yerekeje ku kinyoni gupakira indi mizigo. Okay, njye mvuye kuri Provia umuzigo narumvuye kudepoza yo. Nari nsubiye kinyoni kuba nafata undi muzigo. Ngeze hano numva imodoka izamuye ubushyuhe. Nubwo nsinzira dubure kinyoteri ndahagarara nzimya imodoka ndebye mo hasi nsanga umurimo kuzamuka. Twifashije kizimya imodoka twa dufite tuzimya imodoka ibiranga biranerana. Ntacyo nkeka kuko imodoka yari nzima yagendaga yakoraga ntiyakoze n'urugendo rw'ishuri ngo yashyushye cyane sinzi ibibaye umunsi ubwo nanjye biranunguye mfite asiranse okay by'amahire nta sibye n'amafaranga yari mu ijaketi yaririmo agira ngo 1,400 ari kuranguza ibintu by'umuntu nekoza yani ibyuma Icyo nasaba okay se n'ubufasha bwo kuba asanze bikujyana mu buryo bwihuta cyangombwa burya impanuka nk'ingizi ituburanye ntabwo wamenya ngo cyangwa nuko ufite ubwishingizi ibyo biba byiza kurusha kuko ibintu byose bibana ibitunguranye nta na kimwe kiba umuntu akizi. Bamwe mu baturage baganiriye na BTN babonye impanuka ntibatinya kuvuga ko iyi modoka yaba yatwitswe n'amagini ngo kubera yuko uburyo ihiye ndetse nk'uko binavugwa na shoferi ye wayo bidasobanutse. Impanuka yagenze muri rusange by'iyi mpanuka mpageze nsanga umuriro uzamuka nanjye nabibonye nk'uko abandi babibonye nta kintu nta makuru yihariye mfite nanjye nahageze byatangiye kuba ubibona byari bimeze gute nyuma ntabwo n'ubwa mbere mbibonye ntabwo narenze ko icyuma kijya cyaka nk'igikenyeri rwose nasanze umuriro uzamuka ibyuma bishya nk'ibikenyeri nk'abaturage murage gukeka byabo byatewe n'imodoka ya foto oye ni ukuvuga ngo moteri ibifite ibintu by'umuriro bihura na esanse bifite insinga zifite umuriro ntabwo ikinyabiziga uko kigenda aba baturage bakomeza bashimira polisi yatabaye bwangu nubwo bahise batabara bwangu bakayizimya ariko n'ubusanzwe ikaba itashobora kuzasubira mu muhanda nk'uko namwe mwibonera aya mashusho inkongi nk'izi zifatwa n'imodoka ntago zikunze kugaragara keretse rimwe na rimwe iziba ziri mu magaraje aho batunga agatoki kahanini ibitera izi mpanuka bituruka ku matsinga abatameze neza ni nacyo abaturage bashingiyeho basaba ko abafite ibinyabiziga bakagombye kuzajya babisuzumisha kenshi gashoboka hakirindwa impanuka nk'izi ni inkuru ya Remi Ngabo Nziza mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi BTN TV mu mujyi wa Kigali. Para
Thank you.
bibaye Продолжение следует...